yarafite abantu bamukoresha ngo asebye leta agaragaze ko muri leta nta kigenda naba bahanze hari n'umugore ejo bundi wivugiye ati kare ya gacucu aramutuka ngo na gacucu ati twamugiriye inama ngo buretse genda buhoro tubanze turebe uko tubigenza atakajya ngo yango jyewe ndakomeye ngo mfite kamera mu rugo ngo ngize gute ati twaramwinginze pe ngo areke turebe uko twabikora tugire gute ave no mu gihugu ataratunaniro rero iyo ukoreshwa n'abandi bantu bo bafite nibyo bashaka rimwe na rimwe wenda mutarabihuriye cyangwa munabihuriye nyine nuko birangije ikintu cyose ukora kubera ko hari abandi kugira kamera mu rugo se bivuze iki twese tuzifite kamera ubundi zirinda abajura ntabwo zirinda inzego z'umutekano Ribunis, police cars, no shakus of Tibirense Kame, is injured, Kukujemiri when Amateg. Dero, Ucho, Chesaravasa Kugushimu, no camera yagufasha kuko bagiye kureba uko byagenze wa muntu wagushimuse bamubona wenda bakamutrakinga bakamubona niba wahisemo kwitwa izina runaka gendera ku mategeko y'umwuga wigendera ku marangamutima wigendera ku byifuzo byawe urumva gendera ku mategeko agenga uwo mwuga ikindi niba bavuze ngo uri umumenyesha makuru ni byiza irinde ibihuha wirinde gushyushya imitwe wirinde kubeshya no gusebanya kuko ni wowe wabyihitiyemo nta wabigutegetse kiwe niyo nama mwese nana bagira si cyuma wenyine mwese barambeshyeye ntabwo ndi mu bantu batagaragaje batababajwe n'uko yafunzwe ndi mu bantu bababajwe n'icyemezo cy'umucamanza kuko yagikoze nabi yaravuze ngo kutagira ikarita y'itangazamakuru ntibisobanuye kutari umunyamakuru kandi itegeko ryo riravuga ngo kugira ngo witwe umunyamakuru ugomba kuba ufite ikarita y'ukuri umunyamakuru ibyo nk'umuntu w'umunyamategeko wabivuze nkumva birambabaje kuko ntabwo akwiye kubivuga gutyo yarangiza agahita nivuguruza ati niyo karita yari yarayishyuye none se ko idakenewe yayishyuriraga iki njye rero nibyo navuze nta kindi naho ubundi ntabwo ari cyo umufunzwe wenyine hafunzwe abanyarwanda benshi cyane nta munyarwanda rimwe ngiye nifuriza gufungwa uyo ndanabivuga rwose umuntu wese ugomba gukatirwa munsi y'imyaka itanu y'igifungo ngiye sinamujyana muri gereza nareba ikindi mugenera ariko iyo hari umukozi wa leta wakoze ibintu mbona bidakwiye twongere twibukiranye buriya abakozi ba leta bahembwa n'imisoro yacu abakozi ba leta badukorera twese tubafiteho ububasha n'uburenganzira bwo gukurikirana imikorere yabo kwijora kwinenga cyangwa kwishima nicyo gusa nakoze burya ntacyo ariko birongera nyine bikagaruka muri bwa bushishozi buke bwa bamwe mu bacamanza dufite ibyo si ibanga icyemezo kiriya iriya ngingo yavuye mu mategeko ngira ngo umucamanza ntiyabimenya biranamabaje kuko umucamanza agomba ingingo yose yahindutse itegeko rishya ryatowe akaba arizi kuko niwe uzarikoresha cyane cyane mu mategeko mpanabyaha ntabwo nibaza ko hari umucamanza wemerewe kutayamenya reka amategeko mpanabyaha ajyana muri gereza ntabwo rero wapfa gusa gufunga umuntu gutyo nabyo rwose narabinenze cyane ariko reka nshimire ubushinjacyaha bwahise bubijuririra bigaragaza ko inzego zose zitarangaye ibi bintu rwose nasaba kugira ngo bizavugwe hirya no hino ku isi niba u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko bakagombye gufata bati ni amasaha ya n'aya bakareka nkajurira cyangwa se nkavani wanjye nitira ko njya muri gereza nkajya gushyira mu bikorwa icyo umucamanza yemeje na cyo yacyemeje mu buryo bucuramye mu buryo bw'imbeho iyo nkoze ikosa cyangwa icyaha bagasanga hari itegeko ribihana nta rindizi ndabihanirwa ngaho ibaze noneho niba umucamanza atazi ko itegeko ryavuyeho iyo sura uri kuyumva ku rwego mpuzamahanga kutareba kure kw'inzego zimwe na zimwe byambika ubusa igihugu icyo ari cyo cyose sivuga u Rwanda urubanza rwa cyuma rwagombaga kurangirira mu rukiko rukuru kuko rwari rwatangiriye mu rukiko rwisumbuye kuba rero rwaciwe n'urukiko rukuru
ni ukuvuga ngo nirwo rwego rwa nyuma icyaba cyari gisigaye kwari ugusubirisha mu rubanza ku mpamvu z'akarengane. Ariko kubera ko bigaragaye ko hari icyemezo urukiko rwafashe rukaburanisha n'icyaha kidateganywa n'amategeko, bishobora gutuma urukiko rw'ubujurire rwakira icyo kirego rukakiburanisha. Ariko n'ubushinjacyaha mwabonye twita yarwo rwanditse rwavuze ko rwajuririye gusa, impamvu y'ubujurire bwa kabiri ni ukugira ngo hakosorwe kuba yarahamijwe icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umurimo rusange w'igihugu, kandi icyo cyaha cyaravanywe mu mategeko muri 2009. Iyi ngaruka wenda bishobora kugira wenda mu gihe mu rukiko rukuru icyo cyaha cyaba cyaragize ingaruka ku bijyanye n'igihano cyahawe wari ukurikiranyweho icyaha, bishobora kugira n'ingaruka ku gihano n'ubundi urukiko rw'ubujurire rwategeka. Ariko kitaragize ingaruka wenda mu bijyanye n'ibihano, bishobora gutuma gusa urukiko rwemeza ko icyo cyaha kitamuhama, wenda ntibigire ingaruka ku gihano yahawe, cyangwa se bitewe n'ingaruka cyaba cyaragize mu kugena ibihano, nabwo bikaba byashoboka yuko byagira izo ngaruka. Amahirwe nuko cyuma yakatiwe gufungwa ari nko mu gihugu kibamo igihano cy'urupfu, niba barahise bamumanika. Iyo bamumanika se ubujurire bwe n'ubwa parike byari kuramuriki? Niho bibera danje kumva ngo umuntu ahanishijwe itegeko ritakibaho. Ubundi cyakagombye gukorwa ni ukuba bamurekuye bagasubiramo n'ibindi byose ushobora gusanga harimo andi mayerer, hanyuma biriya nabyo bikaba n'isomo. Nizihe ngamba zafatwa? Atanze icyuho cyo kukweshoninga system judiciary yo mu Rwanda, atanze icyuho cyo kuvuga ngo abari bashyigikiye cyuma bahise babona ko koko arengana. Nta kurengana kurenze kuvuga ngo wafatiwe umwanzuro ku itegeko ritakibaho, kuko n'ibindi abamushyigikiye ntibabyemeraga ko ibyaha yabikoze, none bigeze aho baplika itegeko ritakibaho. Ça c'est un scandale judiciaire. Mu buryo budakunze kugaragara mu mategeko, nyuma hafi y'icyumweru Niyonsenga Dieudonné uzwi ku izina rya Cyuma Hassan hakatiwe urukiko rukuru gufunga imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga miliyoni 5 rumaze kumuhamya ibyaha 4. Ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangaje bubinyujije ku rubuga rwa Twitter ko hakozwe ikosa mu kumuhamya kimwe muri ibyo byaha kuko cyahanaguwe mu mategeko y'u Rwanda mu mwaka wa 2019. Mu kugerageza kumenya uko bizagendekera Cyuma Hassan ndetse n'urukiko rukuru rwamuhamije ibyaha 4 birimo icyaha baringa, twiyambaje umunyamategeko wo mu Rwanda Maître Safe Ntirenganya. Ibihano yakatiwe ni uruhurirane rw'ibyaha n'ubundi, kandi harimo n'ibyaha bifite igihano kigera ku myaka 5. Iyo rero habayeho uruhurirane rw'ibyaha kuko hari harimo inyandiko mpimbano, hari harimo kwiyitirira umwuga, harimo n'iki ngiki bari bamushinja cyo gukoza isoni inzego z'ubuyobozi, ariko iki ngiki cyo kikaba cyo cyaranavuyeho atari kugikurikiranwaho. Ibihano byo yari yakatiwe ni uruhurirane rw'ibyaha, igafata barateranya bakareba imyaka, noneho bagafata igihano kirekire kuruta ibindi, ari nayo mpamvu bamukatiye imyaka 7. Ni ukuvuga se ko bishobora gutuma noneho igihano yahawe kigabanuka? Ntacyo byahindura ku gihano yahawe, kuko n'ubundi nta bubasha yari afite bwo kongera kujurira nk'uko itegeko rigena igihe n'ububasha bw'inkiko mu Rwanda ribibuteganya. Ubwiwe nk'uko yajuriye azasuzumwa ibyo yajuririye kandi biri mu bubasha bw'urukiko yajuririye. Urukiko rureba ibyo wajuririye rukareba n'ibiri mu bubasha bwarwo, ntabwo rushobora kurengera ngo rurenge imbibi y'ibyo uwareze yaregeye, cyane ko ibyo bindi bisigaye uretse iki ngiki, iyi mpamvu yonyine ishobora kugaragaza ubujurire ntabwo byatuma urubanza rusubira hasi. Ahubwo namara kuburana uru rubanza baregeye mu rukiko rw'ubujurire, nibwo azandika asaba gusubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane kuri bya bihano yafatiwe mu rukiko rukuru. Umuntu yakwibaza ati ikosa ryabaye kurinde, ni umucamanza cyangwa se ni ubushinjacyaha? Aha ngaha ni ukureba impande zombi, yaba ubushinjacyaha cyangwa urukiko ndetse n'uwari ukurikiranywe cyangwa waburanaga. Ibi byose yagombaga kubisureva akabigaragariza urukiko, urukiko narwo rukabisuzuma. Ariko biramutse bigaragaye ko yabigaragaje noneho ntirubisuzume, byaba n'impamvu nawe yo kujurira
hanyuma urukiko rw'ubujurire rukazafata icyemezo kuri ibi byose bishobora nawe kumufasha ko na byaha bindi yaburanye ashobora gusaba urukiko ko byahinduka. Baravuga ko umuvuduko ntarengwa washyizweho uri hasi cyane ku buryo bituma abantu batinda mu mayira ndetse bikanatera umunegano w'imodoka. Hari n'abinubira kamera zifotora zishyirwa aho bitaborohera kuzibona, bityo bagahanirwa amakosa ku buryo butunguranye. Igipolisi ariko cyo kivuga ko gifite uburenganzira bwo gushinga ibyuma aho gisanze ari ngombwa, byaba ibihahora cyangwa se ibyimurwa. Inkuru irambuye mwayiteguriwe na Jean-Claude Mwambutsa i Kigali. Hari ibyuma bishinze ku mihanda aho bitava, ibyo bamwe bamaze kubatiza izina rya Sofia, ariko hakaba n'ibindi byimurwa uko abapolisi babyifuje. Ibi bya nyuma ni nabyo bitungwa agatoki cyane, dore ko usanga byashyizwe ahantu hihishe aho byandika amakosa yutwaye ikinyabiziga ku buryo bumutunguye. Uyu mumotari namusanze kuri umwe mu mihanda yo mu mujyi wa Kigali. Ziri kutwandikira gutyo utanazibonye, utazi ngo ziri hehe. Ubona n'umutaka akubwira ati banyandikiye inshuro eshatu, ati ngizi mesaje akanazikwereka. Abamotari bose bo barimo kureba amarira ni menshi. Benshi mu binubira ibi byuma ni abatwara abagenzi kuri za moto, cyakora ntabwo aribo bonyine kuko n'abatwara imodoka nabo barebwa n'ibyapa bigena umuvuduko ntarengwa byashinzwe ku mihanda. Afrodisi Ntambara utwara abagenzi mu ivatiri namusanze ahagaze ku gahanda k'ibitaka asa n'uwatinye kwinjira mu muhanda munini wa kaburimbo. Njye sinzi ko 25 simfite hano bya 40, umuvuduko wa 44 narengejeho kane, kandi icyapa cyari cya 60 twatinye kujya muri kaburimbo. Nubwo igipolisi kivuga ko umutekano mu muhanda wakajijwe cyane, kiranemeza ko ibyapa biri ku muhanda byari bihasanzwe. Umuvugizi w'igipolisi John Bosco Kabera yaburiye abatwara ibinyabiziga ko bitacyoroshye gukora amakosa yo mu muhanda ngo utambuke utayahaniwe. Hari ibyapa bifite 80, hari ibyapa bifite 70, hari ibyapa bifite 60, hari ibyapa bifite 50, hari ibyapa bifite 40. Inshuro zose uzarenga ku mategeko yo kugenda mu muhanda n'ibyapa bihari, kamera ikakubona izakwandikira niyo zaba ari inshuro 10 cyangwa 20 cyangwa 100. Hari zishinze, hari zigendanwa, kandi zirakiyongera. Ubwinyagamburiro busigari bukeya cyane. Imodoka yose yandikiwe ikosa ryo mu muhanda yoherezwa ubutumwa kuri telefoni igendanwa y'uwo imodoka yanditseho. Ubu butumwa buba bugaragaza ahabereye ikosa, umuvuduko ikinyabiziga cyari gifite, umuvuduko ntarengwa wagerewe aho hantu, umubare ubaze mu mafaranga w'igihano yahawe, ndetse n'izina ry'agace ikosa ryabereyemo. Isamuye zirabura iminota 10 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi, iminota 11 hano i Londres ni saa 10 n'iminota 49. Ku itariki ya 11 z'uku kwezi nibwo umucamanza mu rukiko rukuru yahamije ibyaha bino umunyamakuru Dieudonne Nsenga uzwi nka Cyuma Hassani amuhanisha gufunga imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga miliyoni 5. Icyo gihe umucamanza yategetse ko Bwana Niyonsenga waburanaga yidegembya ahita afatwa agafungwa. Mu byaha yamuhamije uko ari bine byaje kugaragara ko harimo icyaha cyakuwe mu mategeko kuva mu mwaka w'2019, n'icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umurimo rusange w'igihugu, nicyo cyateye ubushinjacyaha kujurira. Mu butumwa urwego rw'ubushinjacyaha rwanditse ku rubuga nkoranyambaga rwa Twitter busobanura ko impamvu rwajuriye ku nshuro ya kabiri ari ukugira ngo urukiko rw'ubujurire rukosore amakosa y'urukiko rukuru rwahamije Niyonsenga icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umurimo rusange w'igihugu, kandi icyo cyaha cyaravanywe mu mategeko mu mwaka w'2019. Mu butumwa bw'ubushinjacyaha busaba urukiko ko hagumaho ibyaha bitatu Niyonsenga yahamijwe ndetse n'ibihano. Iki cyaha busaba ko cyakururwaho umuyobozi wa Ishema TV n'ubusanzwe urukiko rwakimuhamije ubushinjacyaha butarakimureze. Ijwi rya Amerika ryahamagaye umuvugizi w'urwego rw'ubushinjacyaha Bwana Faustin Nkusi rigamije kumenya andi makuru yisumbuye kuri ubujurire, ariko ntiyitaba telefone. Ubutumwa twamwandikiye kuri WhatsApp bigaragara ko yabusomye. Umunyamategeko twavuganye na utifuje kugaragaza imyirondoro ye ku mpamvu ze bwite yemeza ko ubujurire bw'ubushinjacyaha bushobora kuzagira ingaruka ku mikirize y'urubanza. Iyi ngaruka wenda bishobora kugira wenda mu gihe mu rukiko rukuru icyo cyaha cyaba cyaragize ingaruka ku bijyanye n'igihano cyahawe wari ukurikiranyweho icyaha, bishobora kugira n'ingaruka ku gihano n'ubundi urukiko rw'ubujurire rwategeka. Ariko kitaragize ingaruka wenda mu bijyanye n'ibihano, bishobora gutuma gusa urukiko rwemeza ko icyo cyaha kitamuhama, wenda ntibigire ingaruka ku gihano yahawe, cyangwa se bitewe n'ingaruka cyaba cyaragize mu kugena ibihano, nabwo bikaba byashoboka yuko byagira izo ngaruka. Mu mboni y'umunyamakuru urambye mu mwuga icyarimwe n'umusesenguzi Bwana Jean-Baptiste Karegeya, akavuga ko ibyakozwe n'umucamanza mu rukiko rukuru mu rubanza rwa Niyonsenga bishobora gusiga icyasha urwego rw'ubutabera. Aravuga ngo ni Renaissance inyorera rwa umusivili, umuntu usanzwe profane, umuritereri nka Karegeya. Iyo nkoze ikosa cyangwa icyaha
bagasanga hari itegeko ribihana ntarindize ndabihanirwa ngabibaze noneho niba umucamanza atazi ku itegeko ryavuyeho iyo suru riri kuyumva ku rwego mpuzamahanga kutareba kure kw'inzego zimwe na zimwe byambika ubusa igihugu icyo ari cyo cyose sivuga u Rwanda mu isesengura rye karegeye agasanga hakwiye kubaho ubushishozi mu mikorere y'inzego amahirwe nuko cyuma yakatiwe gufungwa ari nko mu gihugu kibamo igihano cy'urupfu niba barahise bamumanika iyo bamumanika se ubujurire bwe n'ubwa parike byari kuramuriki niho bibera danje kumva ngo umuntu ahanishijwe itegeko ritakibaho ubundi cyakagombye gukorwa n'ukuba bamurekuye bagasubiramo n'ibindi byose ushobora gusanga harimo andi mayerero hanyuma biriya nabyo bikaba n'isomo nizihe ngamba zafatwa hari bamwe mu banyamategeko batifuje kuvugira mu itangazamakuru bemereye ijwi rya Amerika ko byateye kwibaza ku mucamanza wahamije uregwa icyaha taregewe byongeye kimaze imyaka ibiri gikuwe mu gitabo cy'amategeko hano ibyaha mu Rwanda aho barasesengura bakavuga ko icyemezo yafatiye umunyamakuru wa Ishema TV atashishoje kukuba amategeko yarahindutse baravuga ko Cyuma Hasani atagombaga guhita afatwa ngo afungwe kandi yaraburanaga yidegembya kuko yaragifite uburenganzira bwo kujurira ibihano kuko urubanza rutari kwakabaye itegeko kandi ihamara kuburana adafunzwe icyakora kuwemeye kumvika akavuga ko ibyakozwe n'umucamanza ari ibintu bishoboka ari nayo mpamvu ubujurire bwa bwarateganijwe kumuburanya utanyuzwe n'icyemezo mu byukuri umucamanza nawe ni umuntu niyo mpamvu habari inzira z'ubujurire so itegeko rero arizi ko umucamanza nawe ashobora kugira ibyo adakora neza itegeko rigateganya inzira zo kurenganurwa mu gihe hari umuburanya utakishimira icyemezo ubushinjacyaha bujuriye busaba ko habaho gukosora amakosa yakozwe mu cyemezo cy'urukiko rukuru mu gihe umunyamategeko Gatera agashobana na Niyo Nsenga nabo bajuriye basaba kumukuriraho igihano akagirwa umwere Kubyakozwe n'umucamanza muhamye icyaha gitari mu mategeko kuri Karegeya agasanga yatanze icyuho gikomeye kuwashaka kugira ibyanenga imikorere y'urwego rw'ubutabera mu Rwanda atanze icyuho cyo kukweshoninga system judiciaire yo mu Rwanda atanze icyuho cyo kuvuga ngo abari bashyigikiye Cyuma bahise babona ko koko arengana nta kurengana kurenze kuvuga ngo wafatiwe umwanzuro ku itegeko ritakibaho kuko n'ibindi abamushyigikiye ntibabyemeraga ko ibyaha yabikoze none bigeze aho baplika itegeko ritakibaho ça c'est un scandale judiciaire urwego rwa mbere umucamanza yari yagize umweru umunyamakuru Dieudonné Niyonsenga ahita afungurwa mu gihe cy'umwaka yaramaze mu munyururu umucamanza mu rukiko rukuru yamuhamije ibyaha byo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano gutambamira ishyirwa mu bikorwa ry'imirimo yategetswe kwiyita umunyamakuru no gukoza isoni abakora umurimo rusange w'igihugu ejo bagira ubusajwi rya Amerika I Kigali